naza kuvuga ndebaha cyane kurusha hano. Urakoze cyane. Twari twabaye ijambo hariya hakurya. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nitwa Pelagie Mukaneza, nkaba ndi umuhuzabikorwa w'inama y'igihugu y'abagore mu karere ka Kirehe. Munyemerere nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mbanze nshimire icyizere n'ubushobozi mwubakiye umugore dukesha imiyoborere yanyu myiza, nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, iyo turebye amateka yaranze u Rwanda mu myaka 30 ishize, dusanga ubuyobozi bwabanje bwaribanze cyane ku muco mubi ugaragaza ko uruvuze umugore ruvuga umuhoro. Hanyuma mu miyoborere yanyu myiza, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mwebwe mutwereka yuko ukurusha umugore akurusha urugo. Ibyo birarenga, ndetse bigaragara ko n'ukurusha umugore akurusha igihugu, ariyo mpamvu u Rwanda rwacu rwemye mu ruhando mpuzamahanga. Ibyo byaduteye kwibaza, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ese iyi zahabu ihishe mu mugore, iri banga ry'ubushobozi buri mu mugore, abandi bayobozi batigeze babona mu mugore ubwo bamukandamizaga nk'uko amateka bitugaragariza, ese mwe mwarihishuye mute, nyakubahwa Perezida wa Repubulika? Ku buryo uyu munsi turimo kwishimira yuko uruhare rw'umugore ari ntagereranywa mu kubaka u Rwanda twifuza. Ndabashimiye nyakubahwa Perezida. Murakoze, murakoze. Ubundi biroroshye. Avuze zahabu ihishe mu mugore, ntabwo ihishe ariko agenda yibona n'ubundi. Nta kintu cyagombye guhishurwa rwose. Njye narabirebaga biragaragara. Ujya ubona bihishe, uwo sinzi impamvu abona ko bihishe. Niyo mpamvu byoroshye rero. Twabibonye kubera ko bigaragara. Sibyo? Niyo mpamvu byoroshye. Murakoze cyane, twanyarukira hano hakurya. Ufite igitekerezo. Murakoze cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ko mu mwanya ukomeye kuri uno munsi mukuru mpuzamahanga w'abagore. Nitwa Nsabimana Theodore, mpagarariye inshuti z'umuryango mu karere ka Rusizi. Turabashimira cyane twebwe inshuti z'umuryango nyakubahwa Perezida wa Repubulika, kuva 2016 ubwo mwashyiraga urwego rwacu, twebwe inshuti z'umuryango, kugira ngo dufatanye urunana, mudutize imbaraga zikomeye, kugira ngo tubashe kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina, amakimbirane abera mu muryango, ndetse turengera umwana cyane cyane umwangavu, tumurinda ihohoterwa. Niyo mpamvu kano kanya nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nsaba abagabo, abapapa bagenzi banjye, kugira ngo dufatane urunana mu kongera gusubira ku isoko yo gutanga inama nziza n'uburere bwiza mu muryango, kuko akenshi usanga tutererana abamama izo nshingano tukazitesha kandi nako turi akaboko k'iburyo. Nanone nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ntabwo aka kanya mumpaye nagapfusha ubusa. Munyemerere, nabonye mesaje nyinshi, ndavuga ubutumwa bugufi bwinshi cyane bw'abagenzi banjye, bambwira ngo inshuti z'umuryango ya tariki ya 15 itinze kugera, ngo igikumwe cyacu twese kizajye. Murakoze, ndabashimiye ko wakunze kuza. Murakoze, murakoze. Reka twakire. Murakoze cyane. Ufite igitekerezo? Yego. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Amazina yanjye nitwa Mugisha Paradise, niga mu wa gatandatu imibare, ubugenge n'ubutabire muri Lycée Notre Dame de Sitou. Mbanje kubashimira cyane yuko abakobwa mwatugira icyizere, mukadufasha kugira ngo natwe tubashe kwiga siyanse. Ikibazo nari mfite, nkatwe nk'abana b'abakobwa twiga mu mashuri yisumbuye, twifuzaga ko mwaduha impanuro y'icyo twakora kugira ngo natwe tubashe kugera ku isoko ry'umurimo,
turi abantu bashoboye kugira ngo natwe tugire uruhare mu iterambere ry'igihugu cyacu. Murakoze cyane. We muriga mumushyireho umwete. Shireho umwete. Nawe uri muri za sayansi wiga imibare uri mu nzira rwose nziza. Shyiraho umwete ubyumva binoze. Noneho ubishingireho ndagusezeranya ko utazabura akazi. Ariko noneho usibye akazi ndiho ngusezeranya ubundi kari muri iyo nyigo kari muri ayo mashuri. Ndetse uzubakiraho ushobora no kwihangira imirimo igihe ugitegereje aho zaguha akazi. Ariko icyangombwa ni uko gushyiraho umwete ukiga ukarangiza neza ibyo wahisemo cyangwa ibyo ushoboye. Sibyo? Uri mu nzira nziza rero uri hafi kubona akazi uko nabyumvise. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nanjye uyu munsi nagize amahirwe yo gufata iyi microphone no kubana namwe kuri stage. Hari utubazo nka tutatu munyemereye nifuzaga kubabaza, muranibaza ngirira amatsiko cyane. Akabazo ka mbere, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, Abanyarwanda iyo tubonye ingabo zacu b'abagore tukabona ukuntu tutagore benshi mu nteko no mu nzego z'ubuyobozi bidutera ishema. Muranibaza nk'amwe nka champion wa He for She, ni iki kibatera ishema mu iterambere ry'umugore mu Rwanda? Icya mbere rwose ni ukubona bafite uruhare mu byemezo bifatwa mu nzego z'igihugu. Ni ukubona bakora ibyo bikorwa kandi ubundi uko byari bizwi mu mateka y'u Rwanda ari n'ahandi hanze, abagore bahezwa barasigaye inyuma nk'aho ntacyo bashoboye. Ariko ubu turabibona ko babishoboye kuko birakora. Izo nzego zose uvuze bazirimo, ibyo bakora birivugira birigaragaza. Icyangombwa ni ukongera uruhare rwabo, ni ugushyiraho uburyo hatagira inzitizi, hataba inkomyi ibabuza gukomeza kuba bakwiriye kuba bari bo nk'Abanyarwanda, nk'abantu gukora ibishoboka byose biba bikenewe mu gihugu. Ibyo ni byo bya mbere binshimisha. Murakoze cyane. Ikibazo cya kabiri nk'urubyiruko twibaza, turizihiza umunsi mpuzamahanga w'abagore, twifuza kumenya ni abahe bagore batatu mufata nk'icyitegererezo mu buzima bwanyu kandi mutubwire n'impamvu. Batatu gusa niyo barenga nta kibazo? Ko ari benshi ni bose. Abagore bose iyo mbonanye n'ibyo bakora ariho ku buryo bw'umwihariko, ngira ngo twese uko turi hano cyangwa n'ahandi ku isi hose hari utavuka ku mugore. Arakubwira ngo yaturutse ahandi ngo ntabwo yavutse ku mugore. Nawe uwambyaye rero nawe icyo mbivugira kubera amateka mabi y'u Rwanda ya Afurika, urabizi ko bamwe muri twe hari benshi wenda bandi hano twari twarabujijwe uburenganzira, turi impunzi. Njye nabaye impunzi ndi umwana w'imyaka ine. Uko ibyo twabinyuzemo rero bajya bavuga abantu impunzi, amakampu abantu babayemo, muribuka kuva na kera. Rero ubwo rimwe najyaga nseka aba bantu
wakomeye ku isi akaza akadukubita inkoni ngo murabe hari impunzi hariya amwe narabwiraga ariko mwebwe mumbwira gutyo mwe mwigezemo impunzi murabizi muzi uko biryana nge ndabizi kubarusha ntabwo ari nge wakwifuza umuntu kwaba impunzi uko nabibaye kurusha imyaka myinshi kurusha abandi bose araba impunzi mwaka umwe ibiri tatu ine bagacibi kuba bakavuza induru ibintu bigacika nta ukwiriye kuba impunzi n'umunsi umwe ariko nge nabaye impunzi imyaka 20 n'indi ndabyumva rero ntabwo ari byo nabwiwe abo tuvukaho kuntu batunyujije muri ibyo bintu bikomeye muri ibyo bihe bikomeye tukageza kuri uyu munsi ugomba niyo utabivuga buri munsi ariko mu mutwe urabyibuka urabyibuka wibuka waguhetse guhungisha gukiza ibyo ari byo byose ubu ngo nyine haba hari impamvu ubonamo umugore wese ko anyura muri ibyo cyangwa akora ibyo cyangwa yakoze ibyo aho byari bikenewe reka mvuguwo rero wumvukaho ariko mvuge abagore bose muri rusange murakoze cyane murakoze cyane akabazo ka nyuma dukunda kubabona muri kumwe n'abuzukuru twabonye kandi ko ari abakobwa ahubwo nibagiye kubazana hano sinzi uko ntabyancitse twashakaga kubabaza niki mubifuriza mu gihe kiri imbere yababo ndetse n'urungano rwabo ibi byose twavugaga uburenganzira byo imibereho abantu badakwiye kwihanganira badakwiye kwemera umuntu akaba umuntu akaba afite n'uburenganzira bwo kuba icyo ashaka kuba ndaguha urugero hari nyinshi ariko ndaguha rumwe mfite n'amahirwe si ukubagira gusa abuzukuru ndifuza ahubwo ko n'abandi baza ari benshi ariko kuri abo babiri nagize amahirwe nasabye ababyeyi bababyara ngo bampe uburenganzira mbite amazina mu mazina nabise nabigeze mbishaka mbigendereye birimo philosophy nyumvire wa mbere namwise ngo yitwe abe ndabasobanurira icyo bivuze ku ukibyumva nta ushaka kudasobanukirwa neza ibyo ari byo kuba abe biva mu kuba ariko iyo bivuze ngo abe ni ukuvuga ngo abo wari we abo washaka kuba icyo gituma namuhaye iryo zina wa kabiri umukurikira mwita agwize bivuye kugwiza bivuze uburumbuke
sivyo agwize ibyo azatunga ibyo yifuza values byose abigwize ubwo urumva rero ko naboneyeho umwanya wo kwihimura wo kwinigura ngo muri ayo mazina icyo nifuza icyo mbifuriza icyo nifuriza abanyarwanda bibe birimo murakoze cyane nyakubahwa perezida wa repubulika rwose ibibazo byanjye byari ibyo murakoze cyane